twese dutore umujyi wa Kigali dutore amajyepfo muzatora nde amajyaruguru mushake nde iburasirazuba dutore iburengerazuba dutore kandi atabwiriye shaka Banyarwanda twese dutore umujyi wa Kigali dutore amajyepfo muzatora nde amajyaruguru mushake nde iburasirazuba dutore iburengerazuba dutore kandi atabwiriye shaka ushyira igikumwe cyawe ku nyoni ya kagoma iri mu kirango cy'ishyaka DGPR Green Party tora Dr. Habineza Frank umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda watanzwe n'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda DGPR Green Party gushora imari mu mahanga kandi yari afite uruganda inaha ngaha uwo muntu nta wundi ni umukoreya waje gushinga bizinesi inaha ngaha ariko akaba yajya kuyimura kubera iki imisoro imurembeje nagira ngo mukanya gato mwakire mu kirimi cy'iwabo kandi twese tumukurikire twumve gahunda afite yambwiye ati ubu none nagiye kumana ibanga rya Green Party ifitiye abanyarwanda Green Party
Okay, mu fashe tumwace na mashimesi akatupatse watu ka. Sio. Tuwa ka do tuha. Sa. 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 Araba suhuze. Sa. Araba suhuze. David mangese. Shiko hoya. Kujira hanga ha. Saka koshi. Itini chandra saka kubabwira mwabantu. Shiko kushiyo. Atimara kwana baturage baturane hanga ha. Shakushi. Sa. Ari simya cyane, basi basi cyane. Ari simya cyane. Shiko kushiyo. Itini chakamara jo kubabwira. Kushi. Aragira ngo mani banga. Shokusha. Kandi nukuri ntabwo ari ibanga. Shako green party. Ja green party ifitiye abanyarwanda. Amasi mesi kuri green party. Ngoshu uko mu murabuko shako kishi yaje hano mu gihugu shako kushu afite gahunda yo gukora business shako kasha shako kata okuru shako kasha asaka gushinga uchu wacaka gukata ashako kushu afite gahunda yo kuzaturuliza paka shako kukushi ari guko byatangiye shaka kashi yumva ko ari ibintu bizarangira shako osha azineza ko zagasorera gihe Shako washi kandi byarabikoze ashushikia ariko imisoro niyongera Shiko washi itinoti muhagaritsa hanga Shako anshino nukuje ngabwira abaturuzi bina hanga hamuri musha Shisho washi itizere Shako kosha andi girini pati bafiti Shako abashi sowa ibintu bigendanye n'imisoro baturuzi ba hano Shako akushishwa ibyo byose bigomba kugabanyuka kandi yakurikanga Umukani dalinde Dr. Frank Habineza Isha kanirihe Green Party Ah Ichirango nichihe Nakoma Harimenye Nihoheza Ijisigaye nukugira nabo mwasize mu rugo Ibyo bintu twumviye aha ngaha Si byose Kore Kugirango tuzabashe kaza Ubirinda Buri munyarwanda azabashe kugera Gatatu kumunsi dusezere mu rundo ibigira cy'abana Dr. Frank Habineza tumutore abadepite ba Green Party tubatore kugira ngo uzagabanyirizwe umusoro kunyongera agaciro bizafasha kugabanya ibiciro ku masoko bazagabanya ubushomeri kugariza urubyiruko bagashyira inganda ziciriritse mu mirenge yose Ayo kubera ko bya mituweli bavuga ngo n'amafaranga hari uri mitsi bayikwandikire ukashaka ko umuntu mituweli azajya abona umuti mwiza uvura indwara akahita akira ayo kigega cya mituweli zashasha amafaranga tubishyiremo bizakunda kuko ni byari bikomeye yashoboze twavuze icyo gajuru ukizajya mu kirere bivuze mu karere ka Nyabihu ko dukeneye ibyo gajuru byadufasha kugira umutekano leta yabyemeye yarabizamuye maze kuba bitanu ubuse mituweli ni yananira leta ntabwo byakunda mututikize nabyo byashoboka nzi yuko hari ikibazo cy'ubushomeri cyane cyane mu rubyiruko iyo bigahanwa ibihamya ni uko ikigo cy'igihugu gishinzwe imibare cyangwa ibarura kivuga ko abanyarwanda 25% b'urubyiruko bari mu bushomeri ariko ukavuga ko n'abandi benshi bafite ubushomeri ukavuga ngo kugira ngo ukire ikibazo cy'ubushomeri kuko ntabwo waba uzazamura ubukungu bw'igihugu ufite abashomeri benshi cyane ntabwo bishoboka ni biba bizaguye ibyo bizamura ubukungu bwacu tuzabona dushake akazi akazi nzi ko inama ukunda guhinga imiceri n'ibindi mushobora kuba mwahinga icyo twifuza buri karere kose cyangwa buri murenge wose uri mu Rwanda ni ngombwa gushakira uruganda rutunganya ibikomoka muri uwo murenge ariko kubera ko bya mituweli bavuga ngo nta mafaranga ahari uri mitsi bayikwandikire ukashaka ko umuntu mituweli azajya abona umuti mwiza uvura indwara akahita akira ayo kigega cya mituweli tuzashasha amafaranga tubishyiremo bizakunda kuko ni byari bikomeye yashoboze twavuze icyo gajuru ukizajya mu kirere bivuze mu karere ka Nyabihu ko dukeneye ibyo gajuru byadufasha kugira umutekano leta yabyemeye yarabizamuye maze kuba bitanu ubuse mituweli ni yananira leta ntabwo byakunda mututikize nabyo byashoboka nzi yuko hari ikibazo cy'ubushomeri cyane cyane mu rubyiruko iyo bigahanwa ibihamya ni uko ikigo cy'igihugu gishinzwe imibare cyangwa ibarura kivuga ko abanyarwanda 25% b'urubyiruko bari mu bushomeri
ariko akaba akora n'abandi benshi bafite ubushomeri akavuga ngo kugira ngo icyo kibazo cy'ubushomeri kuko ntabwo wababuzazamura ubukungu bw'igihugu ufite abashomeri benshi cyane ntabwo bishoboka ni ibintu bidakuye reba tuzamura ubukungu bwacu tuzabanza dushake akazi akazi nzi ko inama ukunda guhinga imiceri n'ibindi mushobora kuba mwahinga icyo twifuza buri karere kose cyangwa buri murenge wose uri mu Rwanda ni ngombwa gushakira uruganda rutunganya ibikomoka muri uwo murenge abaturage binaha mwaje muri benshi imana ibaho umugisha bavuze byinshi ibyo twashoboye kugeraho kandi mu by'ukuri twari twabibijeje kandi ibyo twabijeje ntabwo byari byoroshye ariko ibyo 70% twashoboye kubigeraho byari byinshi muri iyo myaka itandatu tumaze mu nteko ishinga amategeko kandi n'ibindi twabigezeho ntarajya no mu nteko ishinga amategeko nk'iyo bavuze yaba noteri bigenga n'ibindi byose bimwe twabigezeho ntarajya no mu nteko ishinga amategeko hari ibyaye n'iby'icyogajuru n'ibyo twabigezeho ntarajya mu nteko ishinga amategeko ni byinshi twashoboye kugenda dukora tuvuga leta ikagenda ibyemera byagiye bituha icyizere ko n'ibindi bikomeye abantu bose babona ko bikomeye ko nabyo tuzashobora kubigeraho nshimira ko mwatoje mu nteko ishinga amategeko ariko nanone tubasaba ko mwongera kutugirira icyizere mukatwohereza kuyobora guverinoma kandi nanone mukohereza n'abadepite benshi bavuye muri Green Party mu nteko ishinga amategeko ibyo nimubikora muzishima ntabwo muzicuza kubera ko turi ishyaka rivugisha ukuri turi ishyaka ritabeshya turi abantu tutari ba bandi ngo tuvugane n'indyo mu kanwa twebwe kuko indyo ntabwo ari bitwaye mu nteko cyangwa ntabwo ari bitwaye muri leta tuba twagiye kubakorera indyo twakoze ntabwo byari byoroshye kuko bahoraga badukanga tuzaturuka nawe mu nteko niba tuzatakaza umugati barabitubwiraga twavuga ati umugati ntabwo ari wo twaje gushaka hano twaje gukorera abanyarwanda tukabishima mwabyumvise umushahara w'umwarimu wariyongereye kubera igitekerezo twatanze muri 2017 tubako ni mudutora tuzongeza umushahara w'umwarimu yarakunze basigaye aba universite nabo uziyongere twababwiraga yuko abana nimugira icyizere Frank Habineza azabaha ifunguro rishushe ku ishuri ririmo n'akaboga urabyibuka yego barabivuze ubu byabaye itegeko leta y'u Rwanda ishyiramo ingengo y'imari gusa ndashimira n'ababyeyi namwe mubigiramo uruhare gahunda irakomeje turifuza yuko abana bacu bazajya barya neza kurushaho ndetse bagiye n'ahantu barira ashobora kurira muri kirasi bigiramo ubushize twabaje cyane n'ibigo bavuga ngo n'iby'inzererezi bavuga yuko ngo ari ibigo biri aho ngo bifasha ngo bita transit center twabaye ibigo ntabwo ari byo harimo abo barashaka bacu hano ndetse bamwe ngira ngo ni abakandida depite bafungiye kwa Kabuga hari i Kigali bagafungwa nabi bakarya indyo imwe ndetse bakanakubitwa ibi turabifitiye ibimenyetso ntabwo ari ukubesha tuvuga ibihari ni nayo mpamvu tubigaruse uko iyo bintu bitaga transit centers hirya no hino mu gihugu bigomba kuvaho burundu niwoheza kubera ko ntabwo bavuga ta umwana umwite ngo ni inzererezi ubona umwana mukobwa umwite ngo ni indaya usanga umuntu yigira mu mwana ngo yamutwaye mujye kumufunga umufungira ubusa muri iyo bigo umuntu akamara amezi atatu n'umwaka n'ababyeyi batazi ahari za transit centers tuzazikuraho nimutugire n'akandi kababaro nubwo bagumije kuvuga ibintu by'umuriro yenda hari igihe mubona ku isantere bacana mukumva hose hari umuriro ariko umudugudu wacu wa Karisira dufite ikibazo ni ugucana agatoroshi bagize ngo baraduha n'umuriro batuzanira amakashi pawa bamwe barayatwereka bandikamo amazina yacu ngo tubanditseho barangije bayasubizayo mwazatubariza rero igihe nikigera ko natwe ayo makashi pawa twazayabona hari ikindi kintu nacyo kijya kimbabaza cyane uko nduku hari ibintu bajya bavuga ubu barabivuga ariko ntabwo mbona hari ikindi babivugaho cyerekeye iby'icyiciro ubu mfite ubumuga nananiwe kwivuza kubera icyiciro icyiciro ni ibintu
byatwaye abantu benshi cyane mu bukene bwabo ariko bakaba bari mu cyiciro cya gatatu ntibabashe kwivuza abo bantu nabo mwazatuvuganira biraduhangayika cyane umuntu agahera n'indwara ku buryo yagwa mu rugo kubera icyiciro cya gatatu murakoze cyane uko turifuza kuzana uruganda rukora ibyuma bitanga imirasire y'izuba sola cyangwa energy solar kubera ko ariyo bazanye ya bibi box byande mujya mutubona cyo atumbutoya tukoresha ka radio n'agatara kamwe twasanze ntaterambere byazana mu giturage cyacu kubera imitere y'igihugu cyacu hari aho bigoye kujya mu misinga n'iki yose bigereye twavuga ariko nta hantu namwe mu Rwanda dushobora kugera energy solar imirasire y'izuba tuzanye n'uwa Ruganda ukarusha hariya i Kigali tuba twashaka no kurusha hariya muri Masoro ku buryo ibyo bikoresho bikoreshwa bigera kuri muturage bihenduze kuko uko bimeze abatabizi iyo soneri iyo uyifite neza kuzu hano gutya ishobora kuyikoresha kuri frigo kuri televiziyo ushobora no kuyikoresha ku cyuma ibigori cyangwa amasaka ushobora gukora salon de coiffure nubuvuga ngo ni ibintu byose bishoboka biterwa na batire wayihaye ariko kubera ko izo za batire zirahenze usanga n'abantu bafite akazi Kigali kugira ngo bashyireho yendereje ku nzu zabo biragoye niko kuri ndi kuvuga kuko biva mu Bushinwa mu Budage n'ahandi Burayi bihenze cyane n'imisoro biriho rero tukaba tubyikoreye mu Rwanda ubu icya mbere twari twavuze ni uko tubikorera i Kigali kugira ngo bigere mu gihugu cyose ku buryo buhendutse nkumva ari bwo buryo bw'ibanze bushoboka vuba kugira ngo abantu bose babe babona umuriro abantu bose bashobore kuba bacana atari ka gatara gusa na ka radiyo ahubwo ushobora no kuba wakoresha n'ibindi bintu byateza imbere icyo giturage kera aha kandi ntabwo ntavuze